Wasohotse tukagenda, urabona igihe nahereye mutegereza. Sha chérie, banguka ujye kuri baro basi, tujye ku kazi. Tugende, tugende. Sifuri, sifuri, wa muswa, fungura portail, umugore wanjye agere ku kazi. Ariko urandebera, uraryama uka Magurutse. Doko jya funga vuba. Kanyamarange rero, sigara uganira na Sufuri. Njyewe reka nzereka amayenge z'umugore ku kazi, turumvikana? Reka nzi. Sawa bose, akazi keza kasigare ngana n'iki gicuma. Igicuma ni inde? Igicuma ni wowe wacyohe. Ubundi reka mbere nigire mu gikari, usigare hano wenyine. Umva, ntabwo nasigara hano njyenyine. Hasigara kuko urategereza boss, n'ubundi niwe waje kureba. Ukavamo se? Ariko matiri, uzi ko wari unkoresheje impanuka? Ihe mpanuka se? Kuko wagira ngo mwebwe mwarwaye mu mutwe, mwirwa mugenda ku kijerekani ngo ni barabasi. Matiri, wita uvugira barabasi nabi, siko umugabo wanjye yayinywayemo mba numva ari free. You think say they wise? Rero kugira ngo boss yifate we na mabuja barye turiya tujumba n'isyagiye, reba nukuri kanze nanjye nkwereke sha. Gusa ubwo basazi, Sufura nsize hanze, bose abebetanya umugore ku kijerekani ngo ni barabasi. Ubundi bano bo ntabwo ari abasazi. Urimo satani. Sufuri, Sufuri se ni iki nitaba? Ubundi barakiroze. Sufuri ye, wanguka hano. Ariko ubundi Wese urambaza icyo wagegeraho? Aka kanya winjiye hano wisusa. Sarangwa kokayine bakagufunga wa bwawe. Ntega amatwi kugira ngo nume Ariko satani. gusa ni ugushishikara we. Ariko urabizi mada, rekana n'aka kagore, reka twikomereze. Ariko urabizi chérie, reka nkugeze ahangaha, ntabwo nizera uriya muhungu nsize mu rugo. Wewe uhaguruka uba ugiye, sibyo? Nta kibazo, ngogere. Gira vuba ubwo, reka ndebe n'utuntu ushyiraho ntuzamu. Urabizi wewe, ihute, ihute nawe. Ntabwo ntushobora gutwara barabasi yanjye aho ngaho. Rebe ko Ntazashyira. Ntahurwa ugwa mu byondo wabushitwe. Ndumva boss wawe agenda, ujye no kumukingo. Kagurwa n'ibisongo bateze gasongo, wowe wagiye kumufungura si boss? Reka mbwire satani. Handurira abandi, ariko n'ubu ntibarahagera. Ariko nka kiriya kigoryi ngo ni Sufuri koko kiba kiri hehe? Ukubise nyagukubitwa n'inkuba itagira amazi, ikakwanika ku gasi wa gicucu. Ugiye kugatuka boss wa gicucu.